Umwe mu baturage batuye mu kagari ka Musezero ni murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo baravuga ko babangamiwe n'urusaku rwa moteri z'uruganda rwashyizwe hagati yabo ngo baraba badasinziriye ntibaruhuke nk'uko bikwiye bagasaba ko rwakwimurirwa ahandi. Ubuyobozi bw'uruganda buravuga ko bugiye gushyiramo akagaruramajwi kazwi nka sound proof. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'umurenge bwemeza ko bugiye gusaba uruganda kugabanya urusaku bitaba ibyo bakaruhagarika. Nta mbaraga rero urakomeza. Uru ruganda ruherereye mudugudu wa Nyakariba, akagari ka Musezero mu murenge wa Gisozi ho mu karere ka Gasabo, rukaba rukikijwe n'ingo z'abaturage. Bamwe mu baturage barwegereye bemeza ko rukora amanywa n'ijoro, imashini zarwo zikazamura urusaku rukaze rukabamena amatwi. Mu ijoro ntibaruhuka nk'uko bikwiye kuko barara badasinziriye. Barasaba ko barushyiramo ibigabanya rusaku cyangwa se bakarwimura burundu bakarwerekeza kureba abaturage. Ndumva nk'uko rusaku zo gutyo nk'ubu ngubu ni none nk'umuntu kugira ngo ujyame nko kumunywa cyangwa ujyame sho nk'umwana, ni ikibazo gikomeye cyane. Rura rusaku nyine rukunda gutangira mu masaha ya mu gitondo, ugasanga nirwo rudukanguye. Hari benshi bashobora kuba bakora ku nijoro bashaka kuruhuka ku manywa, ntibashobora kuruhuka, mbese ruratubangamiye. Nk'umwana mutoya n'ubusanzwe nijoro ntago aba gusinzira biba byoroshye, ariko noneho iyo hajemo n'urwo rusaku bituma atabasha gusinzira, bigasaba ko bigatuma arara arira igihe cya nijoro kubera ko atasinziriye. Bibaye byiza rwakwimurirwa ahantu hategereye ingo, cyangwa se byaba ari bikunda wenda bafite ikoranabuhanga bakoresha ku buryo rigabanya urwo rusaku. Ubwo twageraga kuri uru ruganda imashini zahindaga, ariko ubuyobozi bukimara kumenya ko abanyamakuru bahageze buhita buzizimye. Umuyobozi ushinzwe ibikorwa muri uru ruganda injiniya Mugabo Docteur ntiyemera ko uru rusaku rubangamira abaturage, gusa akavuga ko mu bihe biri imbere bazaba bamaze gushyiramo akagaruramajwi kazwi ku izina rya sound proof. Mu bigaragara imashini zifite urusaku rudakanganye rusanzwe rw'imashini. Mbwiye ko twatanze komande ya sound proof, ibikoresho biri mu nzira biza ibindi mu gakinjiro twabitumyeho. Twamubajije niba baragerageje kugana ikigo cy'igihugu cy'ubuziranenge RSB kugira ngo cyemeze ingano y'urusaku itagira ingaruka ku buzima bw'abaturage, avuga ko batigeze bajyayo. Gusa ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi bwemeza ko icyangombwa cyo kubaka uru ruganda hagati y'abaturage bagihawe n'umujyi wa Kigali, ariko ngo ntibigeze basuzuma ubuziranenge n'ubwiza bw'imashini zizakoreshwa muri uru ruganda. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigire w'uyu murenge Serukiza James avuga ko bagiye gukurikirana iby'iki kibazo byaba ngombwa uru ruganda rugahagarikwa. Turibuze gukurikirana kugira ngo byibuze niba hari ibigenwa bifite uburemere bungana gute dukore ubuvugizi, cyangwa se tubaze niba ari bimeze gute bigomba gukurikirana. Natwe ubwacu dushobora kubona hari ikibazo tukaba tubihagaritse, hanyuma tukamenyesha inzego kugira ngo abaturage bagire umutekano. Si ku nshuro ya mbere aba baturage bagaragaje ikibazo cy'urusaku ruterwa na moteri z'uru ruganda, kuko rugitangira gukora bateye hejuru barutunga agatoki ariko ntibyahabwa agaciro. Banagerageje kwandikira ubuyobozi babumenyesha iby'iki kibazo, ariko ubusabe bwabo ntibwahabwa agaciro. Abahanga mu kubungabunga ibidukikije bemeza ko urusaku rukabije rugira ingaruka ku buzima bw'umuntu n'ibidukikije, kuko rushobora gutuma umuntu arwara indwara z'umutima, umwijima, kuribwa mu mutwe n'umunaniro w'ikirenga. Ntambara Gahlewo, Flash TV. Ikigaragara ni uko rwa ruganda ruri hagati mu baturage. Abonye ko hirya hari inzu abantu baturamo za habitasiyo zegeranye na rwa ruganda. Ikindi nanone ntabwo byemewe kugira ngo ibintu bisakurize abaturage, kuko babane nabyo cyane cyane bijyanye n'inganda n'ibindi. Ntekereza ko buri gishushanyo mbonera cyaba icy'umujyi wa Kigali cyaba icy'igihugu muri rusange kigena ibyanya byahari inganda, ngira ngo wenda bazabigarukaho. Ariko urumva n'abaturage bahura n'umujyi wa Kigali waratanze icyemezo ngo uruganda rujye ahantu hatemewe, urumva naho rwose haba hari ikibazo.